nabyinjiyemo ku myaka 14. Yeah, ku myaka 14. Imyaka 14 wabyinaga mu kabari? Yego. Hanyuma mugeze mu rugo, ubwo intambara ntabwo zakomeje. Zarakomeje ahubwo ziriyongera. Koze narahageze ntinda kubyara. Narahageze ntinda kubyara, wa murara w'Inyamirambo. Yego. Wa wundi wararaga muri boite amasora. Aha. Wa muntu utarakizwa neza ngo ngabone imbaraga. Yego. Agezeyo none no kubyara biranze. Ubwo uri kumva hatari hahiye. Harakongotse. Harakongotse koko. Umwaka umwe urashira, imyaka ibiri irashira, imyaka itatu irashira, imyaka ine irashira, itanu, itandatu, uyu ni uwa karindwi. Ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show. Nk'uko bisanzwe turi mu busitani bwa St Paul, ni ahantu heza cyane, hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye, ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye. Hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye, hari ibyo kurya byiza, hari resto nziza. Ewa, ni ahantu heza cyane, ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane. Hari n'ibyumba byo kuraramo, uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara, ushobora kuza. Hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera, kuko ni hano mu mujyi rwagati. Nongeye kubasuhuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mudukurikira, mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show mu bice bitandukanye mudukurikiramo muherereye. Nongeye kubaha ikaze nanone mu biganiro byacu bya buri munsi. Nk'uko bisanzwe nagomba ndi njyenyine, mba ndi kumwe n'umutumirwa tuba turi buganire w'uyu munsi. Ni umugore mwiza witwa Lorie. Sava sava. Amakuru? Wagira ngo si meza. Ehe. Ni meza cyane. Ni amahoro, ndashima Imana, ndashimira Kristo witanze ku bwacu. Ubu no kuba turiho ni Yesu. Kuba turiho tugenda tuvuga, tuza kuri cano, tuganira, dutera amastori, byose ni ukubera Kristo. Mwami tukwiye kumushima. Nahimbazwa iteka ryose. Urasa neza rero. Sure. Ni ukuri. Kandi muvuye mu kazi. Urananiwe? Ntaguruka njya ndikubona n'ukurusa neza. Ndananiwe. Harimo ako kantu gato wenda ko kunanirwa ko ni gato. Ndananiwe. Umuntu wakoze kamera. Kandi nibyo. Nibyo, tugomba gukora. Udakora ntakarye. Nibyo. Bivuze ngo niba utarakora, umuntu ukurikiye Lost TV Show. Iri joro ntuze kurya. Yihe igihano. Niko gahunda zimeze. Umuririmbyi uririmba indirimbo nziza cyane zo kuramya no guhimbaza Imana. Mbere yuko ndibuze kuza kwinjira kukutubwira, wenda ukuntu waje kuza kubijyamo, ndagira ngo nk'umuririmbyi uririmba izo ndirimbo z'Imana, tujya tunabafata nk'abantu b'abanyamasengesho cyane. Yego. Udutangiriza ikiganiro n'isengesho. Turagushimiye Mwami Yesu, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe rutarondoreka, tugushimiye kutwitaho uko bukeye n'uko bwije, tugushime ko tubeshejweho no kwizera wowe. Izina ryawe nirihimbazwe. Tugushime ku bw'uyu mwanya uduhaye. Ntabwo ari kenshi abantu babibona, ahubwo kuba waduhisemo ubiherwe icyubahiro. Mu gitondo iyo dusenga turavuga ngo izina ryawe ryubahwe, tukavuga ngo ubwami bwawe buze. Nyemera cyane rero ubwami bwawe buze muri iki kiganiro, ubwo twicaye kuri Rose TV Show. Imbaraga z'Imana zibane natwe. Iki kiganiro gihembura Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, ndetse n'abumva ururimi rw'Ikinyarwanda bahemburwe nacyo. Mu izina rya Yesu Kristo ugiherekereje imbaraga zawe no gukomera, kandi icyabihungabanya cyose turagihagaritse mu izina rya Yesu. Duhamagaye Imana Mwana n'Umwuka Wera kugira ngo bakorane natwe iby'ubutwari, yaba Hozi yaba ari nanjye. Mana uturangaze imbere, kandi ubwenge bwawe bube mu mitima yacu, kugira ngo tuvuge tuvugishijwe nawe. Urakoze kuko uri Imana yumva. Mu izina rya Yesu, amen. Amen. Amina. Urakoze cyane. Urakoze. Urakoze kuturagiza Imana. Wari utangiye gufashwa. Ntangiye gufashwa. Harimo hari n'abandi bantu badukurikiye nabo bahita bavuga bati byibuze hakari akajambo nyine nari nkeneye kumva mu mutima wanjye kampumuriza kabagahise kaba. Ku muntu utakuzi, ku muntu ukubonye bwa mbere, ndabizi ko hari abantu benshi bakuzi ariko hari n'abandi batakuzi, ku muntu ukubonye bwa mbere wamwibwira gute? Nitwa Ishimwe Lorie, ndi umuhanzikazi ukora indirimbo ziramya Imana zikanayihimbaza.
ndi umugore ndi umugore mfite umugabo ndi n'umukristo ndumuvuga ubutumwa bwiza mu ijambo ry'Imana n'ibindi byose Yesu Kristo ashoboje ndabikora ndumva ari ibyo Natangiye kwinjira muri zo muri 2016 ku itariki 24 z'ukwezi kwa 12. Aha. Ya nibwo ninjiye muri 2016. 2016 nibwo ninjiye mu ndirimbo ziramye Imana zikanayihimbaza. Hari habaye iki kubera iki wari byo wagiyemo? Bo. Ikintu cya mbere nuko nari fite muri njye impano yo kuririmba. Icyo ni cya mbere. Rero impano yo kuririmba kwanjye yari yaramurikiwe mu zindi ndirimbo mu ndirimbo zisanzwe indirimbo bita bakunze kwita ngo nizisi nizo waririmbaga mbere nari umuraperi kazi oya se kandi cyane kongera umuraperi cyeceka nari umuraperi kazi manuka imirongo oya de yari bintu byoroshye rero haje kubamo agaheko gusa nkaho ntuje guhera 2013 nibwo navuye muri ibyo bya hip hop n'ibindi byose bijyanye na monde isanzwe ntangira rero kwinjira mu bintu by'Imana tara isa nkaho iryamye guhera 2013 2014 na 15 impano yasaga nkaho iryamye mvuga ni none se nzakora nte noneho impano nayikoresha mu biki doke nayo nkiri kubyigaho hanyuma rero ndavuga na okay nk'umukristo reka nyikorere nyikoresha mu kuririmbira Imana kugira ndirimbira Imana nyiramye nyihimbaza why not niba nararirimbiraga abantu basanzwe si nkabwira nk'umusore ko mukunda muririmbira why not ntaririmbira Imana nuko byaje ni nabitangiye rero kuri 24 décembre 2016 wow yego none se ukiririmba izo zisi ukiririmba ukiri muri iyo monde y'isi kuko nyine ni iki cyagukuyemo kuki wabivuyemo ukavuga ngo nyine yego kuririmbira Imana ni byiza ariko hari impamvu ikomeye kamemo yego yaba yaratumye uvuga ngo reka ndeke kuririmba mu kabari ndeke kuririmbira naba ahubwo ndirimbire mu rusengero n'urugero cyangwa se n'abantu batsenga icya mbere nuko nari nakijijwe nari nakijijwe of course niba nararaga muri boite nari n'umubyinnyi nge narabyinaga mu maboite mu tubari nari umasuzi naramasuraga kakahava muhe mwakazi guhera 2010 gutyo none se rodi ntabwo umwana nari muto cyane na ndibuka hip hop yo nayitangiye ifite 12 ye nibwo ninjiye muri studio umva mbabare utubwire ku bantu bumvise nk'iyo temo nyaje bwa mbere kugira ngo tuze kuza kwinjiramo neza tumenye ukuntu winjiye muri kuririmbira Imana kuko nyine haba hari impamvu nyine byatangiye gute icyo gihe cya kera icyo gihe nari ifite 12 ans hanyuma nari ifite rero impano ndoke nakubwiye ko ni impano navukanye yes impano yavukanye yo kuririmba noneho numvaga icyo gihe nshaka kuririmba ku myaka 12 yanjye mbwira papa wanjye ndabona ni papa kundeba uko ndashaka kuririmba uracyari umwana banza urangize basi tronkome nujya secondaire cycle superieure nta kibazo rwose tuzakwishyurira studio ugende ukore ariko amashagaga nari ifite ntago byari kuvamo rero ndabyibuka ku nshuro ya mbere njya studio nariye minervari barampaye ngo njye kwishyura ku ishuri nigaga ku kibuye kwese ingoma hari abantu benshi bahazi hari nawe twiganaga icyo gihe rero nahise nyijyanira muri studio nari ngeze studio numvaga ashaka kuba umuraperikazi
kuko nararirimbaga nkumva sindi kubyumva nkumva simbisobanukiwe kuko kuririmba byo bisaba ubundi buhanga rero ndavuga ndiye kaze manuka imirongo nibyo biri bunyorohe nibyo binyorohe ntangira kwinjira muri rap gutyo cyari ibintu bitoroshye uri kumva ababyeyi kumva ko umwana yari Minervare umwana w'imyaka mike cyane ariko nari umwana wavumbutse ubu noneho ndi gukura nsa nkusubira inyumamo ariko nari umwana wavumbutse wajye unde ukabona ndi igikumi mbere bari byibushye cyane eh nari byibushye ndi kibonke wiye mbona ubere ukungu ntabwo abantu bakunze ari kibonke nyiro uya abenshi abenshi muri icyo gihe baranze kuko sinari umwana nyine ubona wariye kabisa yeah. Nicyo giye ninjiriye muri studio ntangira gukora hip hop. Yeah. Utangira gukora hip hop waje kuza kujya muri hip hop none huza kuza kugera muri ibyo byo kumansura gute. Hip hop nabonaga nta mafaranga arimo. Nabonaga ndi gushora cyane sinunguke. Yego. Kandi muri nge na ku ishuri nabaga mu ma club de danse. None nkumva no muri nge nifitemo iyo mpano yo kubyina ndavuga ati kuki ntayibyaza umusaruro rero negera abashuti banjye barambwira ati uzaze tukwereke banjyana muri group ibyina barambwira turakaza neza imboga zizanye urakaza neza imboga zizanye ntangira rero gukora gutyo aho baduhaye amafaranga baduhaga amafaranga bitewe n'akabari twabyiniyemo cyangwa se bitewe na boite twabyiniyemo imbaraga ifite ya kuko icyo gihe ntabwo byari ibintu byoroshye kugira ngo uhagurutse ababyinnyi wabaga ufite ikofi koko ya nuko rero nabyinjiyemo hip hop basa nkaho nyihagaritse ariko n'ubundi hazagenda apa bisanzwe ariko nuko nguko nabihagaritse uba winjiye muri gahunda sasa zo kubyina zo kubyina ya wari ufite imyaka ingahe ubwo icyo gihe nabyinjiyemo ku myaka 14 ya imyaka 14 imyaka 14 wabyinaga mu kabari yego mwana wanjye none se ababyeyi bari barihebye barababaye yuko kamwe mu bazi twakwiyakira nagezeho ndabatoroka nyine njya kubana na ya groupe yanjye noneho gusa ababyeyi nabo ndabashimira ku bwitangiye no kwihangana bagize muri bo baravuga ko okay umwana noneho tuzajya tumurihira Minervare we ahari hose niyumva ashaka kwiga azagenda yige niba atanabishaka it's fine yes ndabashimira ko batanavuze ati umwana yatunaniye reka turekeraho ya bo barakomeje nanjye nakumva ashaka kwiga nkajya kwiga nakumva ntanabishaka kandi habyihore byaterwaga nuko naramutse mana we nababaje nubwo tubiseka ningakabigaseka ntakeza ya byaje kurangira ishuri rirangije ya narize ndarangiza natanaga n'amanota meza oya ntumbwire meza cyane najyaga muri class subise ikigembwe kigirwa n'amezi atatu mu mezi atatu hari igihe nigaga ukwezi kumwe ariko uko kwezi ukagenda ku ishuri nkagenda nkiga ukarusha ba bana nari ake sikoro gentille nari mfite ubwe sikoro cyane kuko nafataga minerva sorry nafataga aja de poche nkahereza umwana ambwira ati woze kumfatira note nubwo ntari ku ishuri ariko note uzifatire ubwo nawe yabaga abonye akazi ukazamwishyura njye nkazamwishyura kandi segonderi ugiye abonye muri kantine biba ari ibyo nkazamwishyura hanyuma nanjye nabona umwanya azafata ya za note hakora revision nkiga hanyuma wagera ku ishuri ukiga hanyuma ugatsinda ugatahana amanota mazima cyane rwose ahubwo byabaga bitangaje wasangaga abarimu bibayobera barumiwe nyine uyu mwana bimeze gute na gute ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ntabwo bwari ubuzima bworoshye ku mwana w'umukobwa noneho urumva ari umukobwa ukiri mutoya urimo uravanga ubuzima bwawe bw'ishuri ubuzima bwabo bwo kumansura ubuzima ubwo nibona ko ubwo nibaza ko ntabwo wamansura utamwengera ngo hari ubwo se birashoboka ntabwo bishoboka ubwo se wagara imbere y'abantu uri normal ubwo wabishyiramo akantu ku buryo ugenda ubwenge bwayobye ku rwego uyu bahagarara imbere ukabona ntabwo ari abantu byagusabaga kwidroga kugira ngo uze kubasha ntabwo biba byoroshye
ntago biba byoroshye ariko ndashima Kristo uza ku buzima bw'umuntu akamuhindura icyaremwe gishya n'ukuri no gushimira Imana umuntu wese wakumva ubwo buzima wanyuzemo nagira ngo tubanze twumve mu by'ukuri ubuzima ruri yanyuzemo bwa ubuzima bumeze gute urumva wakoze ibyo byose ubwo nibaza ko harimo no n'ubusambanye no kusukura kumva byabura undari ibintu biba binumvikana ari ibintu bigendana aye hari ibintu bigendana undi umuntu yawe musinzi ushobora kuba umusambanye yego ni ibintu nabaturanye nabaturanye none warukirana umwana muto yabirumvikana cyane ubuhamya bwo bwaba ari urugendo rurerure ni urugendo rurerure nibiba ngombwa wenda simbizi twazashaka ikindi gihe na wenda natwemerera ko dushobora kuba twabivugaho mu buryo burambuye uyu munsi bwo nagira ngo tuze kuza kubunyuraho nk'uko nguko n'abarimo kutureba wenda bakubonye ku nshuro ya mbere baze kuza kumenya mu by'ukuri umuntu turimo turaganira urimo guhamya Imana nk'uko uyihamya ndanabikunda ukuntu uhamya Imana ngira ngo narabikubwiye guhamagara bwa mbere nkunda ukuntu nimuvuga Imana uyivuga neza nk'umuntu uyizi barazuranye yego nako ijambo ry'Imana rivuga rega ravuga ngo abazi Imana urumva abazi Imana nibo bamenywa nayo doke habaho kumenyana irakumenya nawe ukayimenya rero hari buriya ngo ku munsi w'imperuka hazabaho parti eshatu parti ya mbere izabaho naba doke hari habantu Imana izibo batayizi yego Iba abantu ubona ni nk'abarara bibereye aho ngaho bibere kuri street banywa ibimogi bameze bate ariko mu gihe runaka ukabona Imana yaramuhinduye uwo muntu Imana iba imuzi niba abandi ivuga ngo nakumenye kera utaraba urusoro mu nda ya nyoko bivuze ngo abo bantu inzira zose bacamo kwa kesa so bageraho bagahinduka hari abamenya Imana iyo ntibamenye ikintu wagitekereza bakayimenya ariko iyo ntibamenye abo ni babandi ngo bazavuga ngo twakoze ngo ibitangaza ngo twagize gute ngo mu izina ryawe ngo urebye nyine ngo twakuvugiye twararirimbye twarahanuye n'iki n'iki katikubwira ati burya nkubwize ukuri nta nubwo nigeze nkumenya ubwo abo rero ni babandi baba bakorera Imana bazi ko bari kwikorera kumbe bibereye mu byaha ari abanyamabi bibereye aho ngaho sibyo barakora ibyiza imbere y'abantu ibyiza imbere y'abantu ariko hirya gatoya bagahakorera amabi n'ibindi bitandukanye abo rero bayizi itabazi ariko hari n'abamenyana n'Imana ikakumenya nawe ukayimenya Imana ishimwe mukamenyana kubera iki yaravuze ngo kubwo kwakira Kristo abemeye Kristo yabahaye ububasha n'ubushobozi byo kuba abana b'Imana ubwo uri kumva rero abana umwana na papa umwana na mama baramenyana cyane yes rero ni baranakundana baranumvikana baba n'inshuti bagaciringa bagashyaringa ibitekerezo cyane ya rero nabo ngabo barahari rero ndashimira Imana ko tuziranye wow turaziranye bihagije Amen. Amen. None se rero umaze gukizwa urumva wakijijwe muri 2013. Yego. 2013 nibwo nakijijwe. 2013 nibwo wakijijwe. Yego. Hanyuma mu 2016 nibwo ninjiye mu ndirimbo ziramye Imana zikanayihimbaza. Ah, yego. Ya. Nabwo ntabwo nabikoze buri official nabaye nk'uwinjiramo gakeya. Yego. Ariko 2017 nibwo natangiye kwinjira muri studio gukora indirimbo ziramye Imana zikanayihimbaza. Ya. Ubwo nari mvuze gutyo kuko haba harimo nyine utuntu bitewe na organization umuntu aba yari hari. Waje rero kuza guhura hehe n'umutware wawe. Kunyura mu buzima bumeze gutyo bw'uburara reka byite ko ari uburara kuko ubundi se burasi bwo. Ubu si uburara. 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 Urumva nimba wakoze ibibi byose umuntu ashobora gukorera mu burara. Ni ukuvanya no kubabaye ikirara wanyuze muri ubwo buzima bwose kandi ubumira muri umwana w'umukobwa ukiri mutoya nyuma waje kuza kubona umuntu ugukunda gute ni Imana yabikoze ni Imana yabikoze kuko nshingiye ku mateka yanjye nta n'uwari kundeba niriho ni ko nanjye ntekereza nawe mubeshye pe ariko uturebesheje amaso yacu nk'abana nk'abana b'abantu ariko ikintu shimira Imana nuko yo itashingira kuri karande idashingira kuri kavukire iyo wakiriye Kristo umwami n'umwami n'umukiza wawe
uhinduka icyaremwe gishya. Buriya nahise mpinduka gakobwa keza kitwara neza, katigeze karaya mu tubari, katigeze gasinda, agakobwa keza cyane. Eh, kubera kwakira Kristo. Ubwo yahise mpindura, ubwo rero kumva ko niba yarampinduye yagombaga ku kunyitaho nkabona inkweto yanjye. Yeah. Ndabyibuka twahuriye mu icyo gihe twahuriye n'ubundi twahuye ku rusengero ndi muri groupe bahita bakumiriza sinzi n'ibikibaho. Noneho iyo groupe nari umunyamasengesho, hanyuma azana n'umuntu nawe yamuraritse nk'uko yavuga ati ari ahantu hari groupe isenga, nyaboneka uzaza usenga. Aza muri ubwo buryo, nyuma ndaririmba mu kuririmba nyine dusohotse yarambwiye ati wampaye nimero yawe uririmba neza, murakoze cyane. Numvaga ari ibintu birize cyane ko namurebaga nkabona ntago nkumva nta na gahunda rwose twagirane. Ariko niko wabonaga? Yes, yes, kuko nyine umuntu wese agira aguye. Yego. Agira uwashyira ku murongo akavuga ati njyewe umugabo wanjye agomba kuba ameze uko, atewe uko, afite uko, gutya na gutya. Rero rwose namwitegerezaga ukabona ntago byavamo. Ya, hanyuma rero bigenda biza, bigenda biza, arantereta. Ariko numvaga ntari muri modi yo gushaka umugabo, numvaga nshaka gukizwa neza, numvaga nindamuka ninjiye mu bintu byo gukundana na kote febre niziho n'iki n'iki, ndavuga ni ha bizatuma nitwara ukundi kuntu. Ariko burya Imana ni umubyeyi, of course. Imana nyine iyo mwamenyanye igenda inakugira inama ikakubwira ati kora gutya, kora gutya, kugira ngo utaza kugwa mu rugendo. Nuko mwahuye. Hanyuma nyuma se waje kuza kumubwira amateka yawe cyangwa yari yarayumvise? Yarayumvise, he, bahita bakuha amakuru cyane, dutangira kuvuga ngo nk'umukunda, bahita bakubwira ati ariko ceceka tubanze tuguhe amakuru atariho ivumbi. Kona ari kubara inkuru itari yawe. Cyane. Baramubwira koko. Ariko nanjye naramubwiye ati ndashaka ko twicara tukaganira. Hakwibwira utaza kwa avance ugashyiramo imbaraga cyane, nyuma nakwibwira cyase nyuma wanyumva background yanjye bikaba byatuma bitavamo. Ndamwibwira arambwira ngo ndabizi. Ngo ndabizi. Yeah. Rumwe nje uzi ko nabaye mu maso uzi nka zajya mpagara imbere y'abantu nambaye ubusa. Ndabizi. Nizi ubwo urikumva uri tayari yuko twabana. Noneho nje noneho ubwo uri kumva ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye. Arambwira ati ndi tayari. Ndamwe ndu uyu n'uyu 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 n'uyu. Ati ni ukuri pe. Okay fine. Twagiye. Rege twari twakundanye nk'aba G. Twatwabaye abantu nyine ba nyine burya burya nkunze kubwira abantu nabo nibakambreminge. Ntago uko niba narakijijwe narararaga muri buwate masora, sinzamera nk'umuntu wakijijwe yarahingaga mu mirima, sinzamera nk'umuntu wakijijwe iwaba ari abakristo agakurira mu gikristo. Ntago tuzamera kimwe, nta nubwo tuzitwara kimwe, n'imikirizwe yacu izaba itandukanye, kandi twese Imana izajya itwumva. Ihamagara abakomeye, igahamagara aboroheje, ababyibushye, abananutse, abarebera, abagufi. Rero nta Imana ifite uko yimika abantu cyangwa se igahamagara abantu. Ugomba ni excuse kubera sometimes hari igihe ashiduka terime yancitse, ariko nyaboneka mugiye mubabarira. Terime kamwe nta kintu bagiye bambabarira, nyaboneka. Uya nyine akenshi uba usanga bambreminga, bambwira Lorie amaterime yawe urakijijwe ariko terime ntabwo zirahinduka. Mutegereze Yesu Kristo niwe uzabikora, kuko niwe ufite imbaraga zo kumpindura. Kuko najye ubwanjye nashatse kwihindura ntibyashoboka. Ariko please urushaho kubana na Yesu Kristo, please urushaho kubana n'Imana, please nayo igenda iguhindura mushya, ikaguhindura ukundi kuntu. Yep. Mwabyumvise, ntimukazajya mubura mu ndi mwana, murimo kubyumva yuko bizagenda neza buhoro buhoro. Kandi nibaza ko hariho n'amaterima badafite, nibaza icyo atwaye, kereka ari ibintu biri nyandagazi, ibintu umuntu arabivuga wumva kuko nawe ufite isoni. Njye ariho ijambo umuntu avuga agahita avuga ni kuva navuka, nta nubwo ndabitunze mu kanwa kanjye. Rero urumva
ntago buri muravuga ibintu bitari bibi mu byukuri njya mu byamaze kukumbana ubwo ariko aba bivuga naho bafite akazi ho gatoya umushaka gusoma urakoze urakoze ayiwe kameze neza sana ariko se nkubaza warya ngo washyizemo iki niki ugisha igisha nze gutambira nashyizemo beterave kiramo inanasi kiramo karoti kiramo na tangawizi n'indimu hanyuma ndabisya n'amazi rero mu mutwe sinyipfa gufata nze kuza kubikwandikira uze kuza kubinyandikira kwandikira ni mutara w'umuga mwiza umwa umunsi wose kurumva mu mubiri hameze neza nta kibazo ufite twakomeza none twakomeza icyaka kirashize icyo gihe umutware wawe ukimara kumubwira gutyo umaze kumwibwira nawe yamaze kukubwira yuko nta kibazo yiteguye kubana nawe uko byagenda kose mwari abakristo kamemo yatwara abakristo mwasengeraga he ADPR aha yego mwasengeraga muri ADPR muri ADPR ubwo muri ADPR intambara ntabwo zabaye nyinshi muri icyo gihe cyane umwana ujeje ubundi ukijijwe ejo bundi ntarabona imbaraga zo kubaka nyabuneka n'iki n'iki nta nubwo turapima agakiza ke ntumbaze uko bagapima uturebe ngo ukuntu ahagaze ntabwo byabura intambara zari nyinshi cyane muri famiye ye famiye ye noneho umwana w'inyamirambo wanyuze mu buzima nk'ubwo ngubwo wanyuzemo bari babuzi nabo ukamema inkuru ziragenda inkuru ziragenda nibyo inkuru ziragenda abantu bamenya nyine uyu n'uwahangaha gusa ku rundi ruhande ndabashimira ndabashimira koze nagiye muri uwo muryango imana yampaye igikundiro ni imana yabikoze koze shingiye ukuntu mabukwe data bukwe n'imyumvire yabo ntabwo byari byoroshye ariko nari esitera yesu kirisito yantunze inkoni avuga ati ugomba kuba umukazana wahari neza cyane urahinjira kandi bicamo ndahinjira kandi bicamo bajya babyumva mundekera umukazana mundekera umukazana kandi nari umukazana niba atari uwa gatanu nari umukazana wa gatanu uri kumva ko ntabwo byari byoroshye kwinjira muri uwo muryango ufite amateka nyine nk'aya mateka nk'aya ngayo amplis kavukira Nyamirambo Nyamijosi akavuga ati umwana w'ijosi ntabwo biza kuvamo ariko ni Yesu Kristo wari wavuze ngo iyo mvuze biraba ategeka bigakomera yesi rero yaravuze bihita biba izo ntambara zose murazirengagiza nyuma muri avansa yarankundaga arankunda kuko Imana imuhe umugisha arankunda birenze yubahwe n'ukuri yubahwe da none se tugeze mu rugo rero twakundanye twarwanya n'izo ntambara zindi zo kugira ngo isi twemere niko navuga hanyuma mugeze mu rugo ubwo intambara ntabwo zarakomeje ahubwo ziriyongera koze narahageze ntinda kubyara narahageze ntinda kubyara wa murara w'inyamirambo wa wundi wararaga muri buwate amasora wa muntu utarakizwa neza ngo ngabone imbaraga agezeyo noneho kubyara biranze ubwo uri kumva hatari hahiye harakongotse koko ariko nyine kubera ko imana iba yavuze ngo nzabana nawe akavuga ati ahataringaniye mparinganize yaraharinganyije koko mwami watendesheje amazi mu butayu turanywa maze dushira inyota twabonye ineza yawe ababisha batugose na ya nyanja itukura wicamo kabiri turambuka urinda isezerano ryawe mana kandi ukarikomeza ntawakwiringiye uzigera koga n'isoni haleluya amen ubwo uri kumva imana itarahabaye ni ukuri
umwaka umwe urashira imyaka ibiri irashira imyaka itatu irashira imyaka ine irashira itanu itandatu uyu ni uwa karindwi ariko ndacyarurimo kandi urakomeye ndakomeje mu rugendo rwanjye genda umukristo gakondo yacu iri mu ijuru ku mana yacu mfite umugaba n'umwami yesu nituba hamwe nzahoranesha mfite umugaba n'umwami yesu nituba hamwe nzahoranesha ufite n'ijwi ryiza kubi uyumvise kamera abantu baba yiyumviye yatangaye yapa ndi kwibaza izo ntambara zose kugera mu rugo ugatinda kubyara waranyuze mu buzima kubwo wanyuzemo ibikwasi biva impande n'impande ndibaza ukuntu kubyakira nyine wowe izo mbaraga wazishobojwe simbi zitubwiye njyewe ikintu urwo rugamba icyo ndwanisha urwo rugamba ndwanisha intwaro eshatu n'eshatu enye intwaro ya mbere ni ugusenga ndi umwe mu bantu basenga cyane kuko ntasenze nasengera nanjye mba mbibona ndamutse ntasenze nasengera intwaro ya kabiri ni ukwihangana ndihangana imana yangiriye neza impa kwihangana intwaro ya gatatu kugira ibanga guceceka umuntu uri mu kigeragezo umuntu uri mu kibazo tuza ceceka rwanisha urugamba rwawe gusenga purisi uri kurushaho kuvuga purisi uri kurushaho gutanga amakuru samutayimizi ugashiduka waniyivuyemo so rwanisha kugira ibanga ibyo mbonye habimira ndoka ibikanyangiza njyenyine kuko mbisohoye byakangiza n'abandi byakangiza n'umugabo wanjye kuko uri kumva ndamutse ngize ibyo numva habimugezaho byamwangiza umutima ikindi cya gatatu kwizera cya kane kwizera nizera ko kwa kesaswa ngomba kuba umutsinzi sinjya nemera gutsindwa ishimwe Lorie haba mu buzima bwanjye busanzwe haba mu buzima bw'umwuka bwa gikristo sinjya mva ku izima ye ndiyaminiya birenze arya hano yabwa atari ko se Lorie nyine hari nk'ukuntu ikintu cyiza kikagufatinga ukabona ko kijya kugukubita hasi hahita ntekereza kiramutse kinkubise hasi biritwa iki biravugwa bite gusigasira background yanjye nkagira icyo bita icyizere icyizere rero nkigirira andi nkigirira abantu babiri nkigirira imana nkabwira imana n'imana ndakwizeye nubwo yaba imyaka ijana nzi neza ko wampa umwana kandi niyo utanabikora nzi neza ko ijuru nzaritaha ntabwo nabura umunezero wo mu isi ngo hanyuma n'uw'ijuru nkubure nuko byanjye byubatse icya kabiri hizera umugabo wanjye hizera ko akunda ibyo kuvuga ngo iki ni iki ngo urebye ngo kubera ko ngo ngo nkwe byandi by'abagore ngo iki ngo ubu ngubu ngo ubwo ntabyara nkwe nta gaciro ufite ntarantasinziriye mba ndarya nkanywa hizigura havuga ni ndamwizeye niba byonyine yaranyakiriye nk'umugore we ufite amateka mabi kuriye why not ni gute se ntagomba kumwizera ya ngibyo bintu rwanisha kandi nkarwana hagera ku nsinzi bigatuma aseka mu gihe kitari cyo guseka bigatuma mbyibuha mu gihe kitari cyo kubyibuha ni gake cyane Lorie wapfa kumbona nahonze mu maso ngo ubone nahonze mba nizera ko uyu munsi niba byanze ejo bizakunda mba nizera ko mu gitondo niba byanze nimugoroba byakwemera ku
kwizera gusa umva ukuntu ijambo rimbwira ndavuga ngo kwizera niyo byabingana hakabuto kasinapi twabwira umusozi ukimuka ukagenda ubundi ukwizera ubu twahaguruka hano tukagenda tukageraho dushaka mu kwizera mu kwizera rose yaba umugore udasanzwe agafata igihugu agafata isi yose urumva akayibwiriza abantu kwizera kwizera biguhindura umuntu urenze ubahubwo turaza kwizera cyane bantu b'imana badamu bagabo basore bakobwa reka gahunda igezweho mu kwizera ni wizera uri umusoro zawe n'umugore mwiza umugore ukunda imana uri umukobwa uzabona umusore w'ibogari ushoboye mbega icyo wizeye ni uko yakise kristo cyagiye yesu kristo iyo yakoraga ibitangaza yahitaga akubwira ngo bikubere uko wizeye niba wizeye ko biri bwange ubwo biri bwa niba wizeye ko biri bwemere ubwo biri bwemere gahunda ni ukwizeye ubundi icyo wizeye kirabo niko gahunda zimeze nubwo nta cyaba gitinze ariko uko byagenda kose kiba kizagira nta bantu bagu muri urwo rugendo nyine rwo kuba rwo kuba ugitegereje ntabwo mbyita kubura kuko haracyari kare ntarirarenga imyaka itandatu irindwi hano n'ababyara bamaze imyaka 20 cyangwa 30 cyangwa 40 ingahe nta gihe ntarirarenga njyewe niko turabyizeye n'abantu babifatanya n'amateka yawe yahashe cyane 99.9% Oh ya babavuga mura waranyereye urebye se ubundi se byavamo ubundi se hanze hari umunwa hari umunwa ariko nyine ndwanisha izo ntwaro ndwanisha izo ntwaro kandi nkanigirira icyizere ya hanigirira icyizere nanjye ubwanjye hangira confidence wajya mbwira atari ko rari nturabyara ni mu minsi iri imbere rwose biraza gucamo kugira ngo ndamutwite mbega amagambo ye ntiyabura kuva mu gitondo kugera nijoro niyo atabikubonye agerageza kubimbwira kuri telefone hariho nawe guhamagara akakubwira sana akakubwira atari ko Lorie be careful kandi ukumva ari kukubwira fite impuhwe kandi ari kukubwira amagambo mabi cyane ngo ubuse koko mana ngo yewe ngo imana izagufasha ngo ngiye mbona bitazashoboka no niwe mana se ngiye mbona bitazashoboka azifa ari we utanga nyine buri wese yapfuye se hari utayiryaho yapfuye ntawe utayiryaho ariko bitwaye iki se ese ko ari ku ngoma kandi abazajya mu ijoro ntabwo ari ababyaye gusa niyo mahirwe yesu kirisito buriya ndamwemera ikintu nkundiriye imana nuko itashyizeho notifikasiyo ivuga ngo uzajya mu ijoro ateye atya niyo mahirwe aho ubundi ritangwa n'abantu ndakubwiza ukuri ko byakomera ariko uwabyaza rikandagiramo utarabyara rikandagiremo washatse utarashatse umupfakazi ufite umugabo mbega hano niho mpita nemerera imana nkumva nanayibonye nayigurira hayibwira ati reka nkugurire n'ubundi umugabo wawe ntabwo yigeze abitekerezaho ngo abikunde wenda kuvuga yumva ababaye kubera wenda mu mateka banyuzemo avuga ati wenda arashobora ntabwo byabura ese wumva byabura ntabwo byabura erega icyumba cy'umugore n'umugabo kibika amabanga menshi kibika amabanga menshi ariko yesu azadufasha ibintu bizagenda neza turimo kugenda tuva no kuri iyo ngingo ndagira ngo umbwire ni ibihe bikomeye ni cyo kintu cyagukomerekejemo cyane muri urwo rugendo hari ukuba ukomeretse kubera ko utarabona umwana kandi wenda wari umukeneye noneho hakabamo n'abandi wenda cyangwa se n'ibindi bigukomeretsa cyane hari igihe bishobora kuza noneho bikakirusha ngira ngo hari si mbiza igikomere cya mbere nagize ni icyo kubura umwana gutinda kubyara yego ni ikintu kinjya kuri rwa rwego nubwo mba nseka hari igihe samutayimizi mba ashaka kwica iperereza nyine kugira ngo ni iki ntazajya mpora
mvuga ibintu gusa ngo birambabaje birambabaje ariko birambabaje. Igikomere cya kabiri kuba n'ubundi regari kiba ari icyo nicyo kuko cyateye ingaruka ku mikirizwe yanjye cyateye ingaruka mu itorero kuba nitwa umuvugabutumwa utabyara kuba nitwa umuhanzikazi utabyara juste byose bini naho hose biba bikubiye ikindi ndumva ntashaka kuhita nkivugira imbere ya kamera ndakikubwirira inyuma ya kamera cyo noneho gituma mpora mva mu mutima ariko Yesu azatwomora se cyane noneho kuba yaratubambiwe akambara ikamba ry'amaho agaterwa icumu mu rubavu ukuza komora umutima umenetse cyangwa ushengwe byamunanira ntabwo byamunanira ntabwo byamunanira pole nisha powa mbanze nisomere ku kaji somera ku kaji ya n'urugendo ruba rutoroshye n'urugendo rurimo ibikomere rurimo agahinda rurimo ibintu byinshi rodi komera ntabwo ari umusozi uri buri wenyine ni umusozi uriho abantu benshi cyane nk'uko nari ndimo kubivuga hari abamaze imyaka myinshi cyane hari umumaje undi twaganiriye yaramaze 10 ans ku mwaka wa 10 nibwo Imana yamuhaye umwana n'umuma muvuga ubuhamya neza cyane uvuga Imana neza nk'uko ngo kuvuga Imana wagira muravukana urumva nyine nawe avuga Imana neza ndabizi yuko rero Imana yamukoreye ibyo ngibyo nawe izabigukorera izabikorera n'undi uwo ari we wese utegereje uri kuri uwo musozi nicyo tuvuzeho kubera ko ari cyo twari turimo tuganiraho muri aka kanya ariko hari n'indi misozi myinshi muri izi nshako turimo muri izi ngo turimo harimo abantu bafite ibibazo byinshi cyane hari ufite ibigeragezo byo kuba abana n'umusinzi wamuyobeye burundu hari ufite igihe cyo kuba abana n'umusambanyi byanze burundu nyine buri muntu wese afite ibigeragezo cyangwa se wanabyaye ariko abantu bakaba baramunaniye urumva ni ibintu byinshi cyane niyo mpamvu buri muntu wese mu kigeragezo arimo ni ukugihagararamo neza kugira ngo nyine azabashe kuba umutsinzi muri cyo ukomere rero kandi ibyiza biri imbere ugenda kose turimo tugana ku musozo rero w'ikiganiro twari turimo turagirana muri iyi minsi ufite iyihe ndirimbo nshyashya ufite non-stop kankuvane muri izo mpundu twagarutse muri mpundu yindi mfite non-stop ndabimenye non-stop ndabimenye non-stop iyo ndirimo witwa ndabimenye non-stop ndabimenye ejo nzabimenya ejo ndimbimenye imyaka yose juste ni non-stop nakubiyemo indirimbo abantu bakunze cyane zahembuye imitima y'abantu abantu bagiye babisaba cyane bakavuga Lorie dukorere non-stop y'indirimbo izi n'izi benshi uri kumva kuva 2017 kugera aya masaha uri kumva nakozemo indirimbo nyinshi ariko habaho izituma abantu bambwira twakijijwe kubera zo twari dusenye ariko ziratwubakira mu rugo harimo indura ariko turazumva turasubizwamo imbaraga abagabo badutaye abagore badutaye turazumva dusubizwamo imbaraga so numva ngizihishurirwa muri njye ndavuga noneho reka nziteranye zose nzishyire hanze ziri live mukanya biraba bigeze kuri YouTube mukanya biraza kuza kuba yego biraba biriho kuri YouTube ishimwe Lorie YouTube channel yanjye
rero hakubiyemo imwe ivuga ngo uri mana Jehova nisi uri bendera ry'abakwizera ni wowe data wa twese uko wahoze nikukiri uri mana Jehova nisi we uri bendera ry'abakwizera mana ni wowe data wa twese uko wahoze nikukiri uko wahoze nikukiri uko wahoze mana we nikukiri uko watangaga urubyaro nikukiri uko wishyuraga amadeni nikukiri uko wahoze mana iyeyeye uko wahoze mwami nikukiri uririmba neza rero ziraza kuza kuba ari indirimbo zingana ni indirimbo esheshatu ujya kuzishyiriraho zose icyarimwe uyu mugoroba wow umva neza kuza kujyayo kuri YouTube channel ya ishimwe Lorie yego cyane ndabuza nanjye no kwipininga kuri cyane kwipininge hariya hasi rwose ba click bayite bayumve bayumve n'ukuri none si manuko yewe zose si kikimeze n'ukuri n'ukuri uko yakoraga ibitangaza iracyakora di nubwo bitubabaza bikatumenagura imitima ariko iratuzi sheri iradukunda imana iradukunda dia ntabwo imana ari umwanzi wacu imana iradukunda kurenza uko twe tubyumva n'uko tubitekereza hari n'igihe yabona yuko we ndi impu umwana muri iyo minsi byari kuba ibibazo ariko ikavuga tokereka mbanze mucishe muri ibi abanze bicemo ijambo ryambwiye ngo ni uko uwo mwana arakura arangije agwiza imbaraga imbaraga z'umutima bivuze ngo mu butayu nta mazi ahaba mu butayu nta biryo bihaba mu butayu nta myenda ihaba mu butayu n'amafaranga ahaba mu butayu ariko imana hari ukuntu ihagukuriza ukazasohokamo shining ukazasohokamo ririmba itsinzi uvuga ngo yesu yaratsinze uvuga ngo yesu arashoboye reka nkubwire umuntu uri mu butayu ndakubwira ngo ihangane muri ubwo butayu ubanze ugwize imbaraga kubanza hano kuri kamera hatanga ubuhamya ni ukubera ko nagwije imbaraga ntabwo ari ibintu umuntu yapfa kuvuga ukabyumva nuko yishakiye ni imbaraga z'umutima zishaka kwereka abantu ko nta hantu imana itakura umuntu nta n'aho itamugeza kandi yakoze biriya ibyo yakoze nibyo byari bikomeye n'ibindi zabikora ndikubwira abantu b'imana ngo nimwihangane mwikangwa nibyo mwumva mwikangwa nibyo mubona hejuru y'imbaraga hari imbaraga z'imana hejuru y'ibiturwanya hari imbaraga z'imana imana yakubakira imana yakugurira inzu why not ese kuki imana itakugurira imodoka ese kuki imana itakugira mwiza ngo ushayininge imana irabasha ibasha guhindura ibyanze guhinduka ibasha kurema amateka mashyashya ku buryo umuntu atungurwa ukajya wibaza atari kuriya niba wazatuze ejo bundi ra ko ndeba azamutse ejo bundi ubwo simuhanuriye ko ndeba azamutse ejo bundi n'iki n'iki ibiki n'ibiki ngo nkwe ariko nubwo babivugira hirya iyo ngiyo hari imana yakuvuzeho bataravuga batanabizi cyane sibyo so uko wahoze mana nikukiri muze kujya kujya kuri YouTube channel ya Lorie ishimwe hanyuma muze kuza kureba izo ndirimbo ze ndibuze kuza kwipininga kuri kino kiganiro ngewe rwose zose uko ziri buze kuza kuba zikurikirana kandi buzumva neza cyane harimo amavuta amashiri ni ukuri imana ikomeye umugisha ni ukuri kandi namwe mubabariye mudushyigikire muri sharinge urumva muri likinge comment zanyu nizo zitwubaka ni ukuri ya ziratwubaka zituma umuntu yongera akavuga ati ariko uzi ko hari ibyo abantu nkorera barahari yego ntabwo nkorera ntabwo nivugisha yego nibyo reka ngushimire cyane rero hose nanjye ndagushimiye kuri umutice mwiza ujye unyigishe guteka nkabyiga nkateka ariko sometimes bikananira ariko nawe nkwiye kuzana kwigishiriza mu rugo ujya ahubwo uzi ikintu nzakora nzajya afatikaye utangira uvuga nandika ku buryo nza kubyapurika abantu banjye uyu mudamu arateka ahubwo niba mutarakanda sabusikarayibu kwa rose mufite ikindi kibazo mukande kwa hose
Checheka iba nta kazi kawe. Na kazi kawe. Abona bo take ibintu bimwe kandi bateka neza. Umuntu ashobora guteka kuri Rose TV show muteke urumva kuburyo abatware banyu baza kurya bakavuga. Byari biryoshye. Byari biryoshye. Yeah. Arakaza kamwe mfite kamatsa. Ari nako turuze guhita dusoreza. Yego. Twavuze ngo abantu hari ibyo bagushinja bakubwira kubera amateka banyuze mu kinyi. Wowe hari ikintu wishinja? Nta na kimwe pe. Kuko numva ntako ntagira. Ntako ntagira haba mu buryo bw'umwuka, haba no kugira ngo no mu rugo n'urugo rukomere. Yego. Ntako nagira ndaganduka nita ku mutware nka muhakeya zishoboka. Namwe murabikubona. Kubibona. Ntako ntagira. So ubwo rero muriya ni ukubera nyine ariko n'Imana iba yemera ko bikubaho kugira ngo iyo uhuye n'ibikomeye uzaba ukomeye. Wawe yeah. Ni ukuvuga muri urwo rugendo wowe nta kintu nka rodi wishinja. Nta ruhare mashiri nta rwawe wishinja. Nge cyakubwira. I know. Nzihorera. Eh, nzihorera cyane kubana natwe. Urakoze Rose. Imana ibe umugisha cyane. Yego. Ushyigikire biteze imbere. Amen. Imana ibyo ukwiriye kubona byose ibyo Imana igenera abana bayo ibiguhe. Amen. Amen. Uko Imana igenderera ntigusige. Amen. Icano yawe Imana itumbagize. Ikusanira abaterankunga bamenemo amafaranga mu izina rya Yesu. Nyabuneka nayo abakenewe kuko ibi bintu bikorwa n'amafaranga by the way. Imana ihereza umugisha abanyarwanda n'abanyarwandakazi bagutera inkunga mu izina rya Yesu. Amen. Amen.